ishimwe. Nimwigenzure, ntabwo Imana yananiwe kubumvira, ntiyananiwe kubakiza, ariko gukiranirwa. Muraho bene data, inshuti z'umusaraba, turabasuhuje kandi twongeye kugaruka kuri icano kugira ngo twongere tuvuge ijambo ry'Imana kugira ngo ribashe kutugira umumaro muri uru rugendo rugana Isiyoni. N'ubundi nitwa Murorunkwere Esperance, ndi umubyeyi ushima Imana, nkunda gusenga kandi nkunda n'abantu bayo bari buntegera amatwi uyu munsi. Imana ibahereze umugisha cyane. Reka rero ubwo tugiye kuvugira ijambo, ntabwo twarivuga tutari twasenga Imana ngo twiragize Imana. Muri aka kanya tugiye gutangira kuvugira ijambo. Mana data uwera wa Isiraheli, nyaguhora ku ngoma, ibyiringiro bizima by'abakwizera, turagushimye Mana, turakunezerewe. Tugushimiye ko uri Imana ikomeye abanye natwe uhereye nijoro kugeza kuri aya masaha, tugihumeka umwuka w'abazima, izina ryawe nirishimwe. Aka kanya rero tugeze imbere yawe, tugiye kuvuga ijambo, ijambo washize ku mutima wanjye. Unyemerere Mana, utwambike imbaraga zo kubasha kurangurura ijambo, kandi aba bantu bari bwumvira ijambo tutari kumwe hano hantu. Mana ndakwinginze ngo ubahe amatwi yo kumva, kandi Kristo mwana wa Dawidi ubahereze urukundo, ubahereze ububyutse, kugira ngo iri jwi ryanjye rigiye kurangurura rikoreshejwe nawe babashe kuryumva ribagirire umumaro uyu munsi. Urakoze, turagushimye Mana, tuguhaye ikaze kugira ngo uganze hamwe nanjye, kandi imbaraga zawe Kristo ziganze zitegeke zigere ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Yesu, turagushimye kuko uri Imana igiye kubana nanjye muri aka kanya gato, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Urakoze rero bene data, nari mfite ijambo ry'Imana Imana yashize ku mutima, ni ijambo ryo muri Yesaya, ijambo ryo muri Yesaya ibice byaho 59. Iri jambo ryo muri Yesaya ibice 59 ku murongo waho wa mbere haravuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka, ngo dore ngo ukuboko k'Uwiteka ntabwo kwaheze ngo ananirwe gukiza, ngo kandi n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo ngo gukiranirwa kwanyu ngo niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, ngo n'ibyaha byanyu ngo nibyo bitera kubima amaso ngo ikanga no kumva. Imana yacu ishimwe. Iri jambo maze iminsi nditekerezaho, maze iminsi ndisoma, ntekereza kubwira ijambo, amagambo yayo akomeye cyane. Harangije haratubwira ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntabwo kwaheze ngo Imana inanirwe gukiza, ngo kandi n'ugutwi kwe ntabwo kwapfuye ngo inanirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwacu ngo niko kwadutandukanyije n'Imana yacu. Rero mwene data, iri jambo ryo muri Yesaya, ese waba wibwira ko Imana itakumva? Waba wibwira ko Imana itabasha kugukiza uburwayi ufite? Waba wibwira ko Imana itabasha kumva amasengesho yawe? Ariko kuri uyu murongo iravugana nawe ngo gukiranirwa kwawe ngo niko kwagutandukanyije n'Imana yawe. Birashoboka ko uri gusenga muri iyi minsi ukavuga ko Imana itakumva. Birashoboka yuko uri kubana n'Imana muri iyi minsi ugasenga, ukazamuka imisozi, ukarara ubutayu, ugafata iminsi utarya utanywa, ukavuga ko Imana itakumva. Ariko ndakubwira muri aya masaha Imana yawe irakumva, ariko ikongera ikakubwira ngo gukiranirwa kwawe ngo niko kwagutandukanyije n'Imana yawe. Bishatse kuvuga ngo rero hari ibyo ugomba gutunganya kugira ngo Imana ibashe kukumva, hari ibyo ugomba kureka kugira ngo Imana ibashe kukumva. Birashoboka ko wateshutse inzira ntiwongera gusenga nk'uko wasengaga, birashoboka ko wayobye ntiwongera gusenga nk'uko wasengaga ngo Imana yongere ikumve. Birashoboka kuko utakiyumvira ngo Imana yongere ikurebe neza ikwishimire. Ariko aya manywa, kuri aya masaha, gukiranirwa kwawe niko kuri kugutandukanya n'Imana yawe. Imana ishimwe. Imana ishaka ko wisubiraho, Imana ishaka ko wongera ugasubira ku murongo kugira ngo Imana ikumve. Noneho birashoboka ko watambikiriye, wanyuze mu nzira zitanejeje Imana, wakoze ibyaha, ujya mu busambanyi ntiwakiranuka, ibinyoma, ntiwavuga ukuri kw'Imana. Birashoboka yuko mu masezerano warivovose, birashoboka yuko ntabwo wigeze uririmba nk'uko Imana ibishaka, weho wasubiye inyuma. Birashoboka yuko utavuze ubutumwa neza nk'uko Imana ibyishakira, usubira inyuma urarangara. Ariko Imana irakubwira ngo si uko Imana itakumvishije, ahubwo gukiranirwa kwawe ngo niko kwagutandukanyije n'Imana yawe. Mwene data, uyu munsi wa none ndakubwira ngo witandukanye n'icyaha. Imana iri hafi kukumva kandi iri kumwe nawe kugira ngo ibashe kukumva no kukumvira. Haleluya! Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro, ikuramburiye ukuboko kugira ngo Imana ibashe kugukiza. Imana iri kumwe nawe iki gitondo cy'uyu munsi. Imana igufate igukomeze. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Mu minsi yashize narasenze, maze gusenga Imana irambwira ngo abahanuzi benshi barimo barasenga bakajya mu butayu hirya no hino, ariko bakazamuka ubutayu barasambanye, bakazamuka ubutayu bagiye kumama abandi, bakazamuka hirya no hino bakageza ndabirambiwe, bakajya hirya mu Bisate, bakagenda Muhungwe, bakagenda za Rubavu, ariko ntabwo bigeze bahinduka. Bakazamukana ubusambanyi ku musozi, bakazamukana bwesikoro ku musozi, bakagenda hirya no hino batubaha Imana, ngo ntabwo icyo ngicyo ariko Imana ishaka. Imana irangije irambwira ngo nimuhindukire, muve mu byaha byanyu, mwongere musubire ku murongo. Wa muhanuzi uve mu busambanyi, wa muhanuzi uve mu bumamyi bwawe, wa muvuga butumwa we uvuga ukuri ko Imana yashize ku mutima, nuhengamisha iryo jambo Imana yaguhaye. Numara gutunganya izo nzira zawe, umaze gusubira ku murongo, Imana nayo izakugira neza kandi Imana izakubohora. Ariko icyo Imana igushakaho ni ukongera ugakiranuka, ni kongera ukubaha Imana. Imana ishimwe cyane. Imana yarambwiye rero ngo mureke kugenda mujye kwisakuriza, ngo iyo mu misozi musakuriza Imana, ngo muyibyire ibyifuzo byanyu, ngo kandi mutazi gukiranuka, mutazi gusaba Imana imbabazi, mutazi guca bugufi, ngo muri gusenga menshi, ariko se ayo menshi yo adafite kwihangana, ayo menshi adafite gukiranuka, ayo masengesho menshi atarimo kwihana ibyaha, ngo ibyo ngibyo ntacyo bimaze. Ariko igifite icyo kimaze ni uko ugomba kubaha Imana, ukongera ugasubira ku murongo. Imana irakumvira, ahubwo ikibazo cyawe ni ukutumvira Imana. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ihabwe icyubahiro, Imana yacu ishimwe. Yewe muhanuzi we, wongera usubire ku murongo. Yewe muvuga butumwa, wongera usubire ku murongo. Yewe muvuga butumwa, wongera usubire kuri wa mwanya wawe, kwa kundi wahanuraga, kwa kundi wavugaga ubutumwa, wongera ubuvuge neza. Ubusambanyi ubuvemo, kwirwanirira ubireke, kwiciriza ubireke, nurangiza uhindukire ubane n'Imana yawe neza. Imana yiteguye kukugira neza, yiteguye gusubiza amasezerano yagiranye nawe, yakubyiye ubukwe uri umusore izabukora. Oh haleluya! Yakubyiye inyubako, numara kwisubiraho iyo nyubako izayiguha. Yakubyiye amafaranga, ayo mafaranga izayaguha numara kwisubiraho ukagezura inzira zawe. Oh lebovasike, numara kwisubiraho Imana izagutabara, izongera ikwambika imbaraga, izakuzanira amavuta, izacanira impano zawe kubera ko wisubiyeho. Niyo mpamvu iri jambo ritubwiye ngo gukiranirwa kwawe ngo niko kwadutandukanyije n'Imana yacu. Reka uyu munsi wa none wigenzure kubwira ijambo ry'Imana rimaze kuvugana nawe. Igenzure mwene data, weho muhanuzikazi mugenzi wanjye, niwigenzure. Yewe musore, niwigenzure. Yewe mushumba, niwigenzure. Birashoboka yuko utari kugenda neza, igenzure. Mwabaririmbyi mwe, nimwigenzure. Ntabwo Imana yananiwe kubumvira, ntiyananiwe kubakiza, ariko gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanyije n'Imana yanyu. Ingeso zanyu mbi z'ubusambanyi, zo kwikinisha, kujya mu bapfumu, ibyo byose kuraguza, kubera ko Imana ntabwo ibangikanywa n'ibigirwamana. Warangiza ugataka ukavuga ngo mbese Imana kwitaka inyumvira, ngo sigaye nsenga ngo Imana ntinyumve. Impamvu itakumva nuko gukiranirwa kwawe kwagutandukanye. witandukanyije niyo Mana yawe. Wongera usubire ku murongo, Imana irongera ikumviro, irongera gukorera imirimo n'ibitangaza, kandi irongera ikubahishe mu muryango wawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro kubwira ijambo rigufiya cyane tumaze kumva. Reka rikugereho, riguhindure, nanjye urivuze, nanjye ringereho, rigira icyo rikora ku buzima bwanjye. Imana ibaha umugisha cyane. Reka dusenge Imana kugira ngo imitima yari yaragiye kure, kugira ngo imitima yari yaracitse intege yongere igaruke, kandi abateshutse bakayoba inzira bongere bagaruke ku murongo. Natwe uratubwiye ngo kuboko k'Uwiteka ntabwo kwaheze ngo unanirwe gukiza, ngo kandi n'ukubona ugutwi kwawe ntabwo kwapfuye ngo unanirwe kutwumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwacu ngo niko kwadutandukanyije ngo ni Imana yacu. Imana ikeneye yuko Uwiteka Imana Nyiringabo abantu bawe Mana bongera bagahinduka, imbaraga zikabageraho, gera ku mitima yabo Mana datubahindure, bave mu bitagira umumaro, nibiruke mu misozi hirya no hino bagushaka kandi badakiranuka kandi batakubaha. Witeka Imana Nyiringabo imbaraga zawe reka zibagereho, gukiranuka kwawe reka kubagereho, wongere ubagarure mu rukundo rwawe n'imbabazi zawe, aho bateshutse Mana ubagarure. Urakoze, turagushimye kuko uri Imana iva gusenga, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.